Ceceka. Ninjye uri Ntabwo ari wowe ndi kuvugana nawe, ari we. We, ninjye uri gucecekesha gutya. Ninjye ucecekesheje gutya. Ninjye ucecekesheje gutya. Mama yangu, Nyikwega. Game over. Tujyane Kimironko. Eh? Tujyane Kimironko. Wambaye ute zuba? Mu kazi ukora n'ibyo nambara birakureba. Gishinzwe si ukujyana abagenzi. Ukifata ugaturuka mu rugo ukajya Kimironko wambaye gutyo? Nyine Ku mu manywa? kazi nkora nibyo nkora nibyo nambara birakureba. Nako mu kazi ukora. Uri indaya ze? Jesus. Waranguze. Ntabwo ndimo nibeje ukuntu ushobora kuva mu rugo wambaye ibyo. Ibyo si utwenda mwambarira mu yindi myenda. Uri Uri wambaye ikariso mu muhanda. Ikariso iri. Eh? Ikariso iri yego ntayo ngemba. Yewe, urwo runtu rwose nirwo wikoreye. Eh, wumva umutima uri mucumuza abantu tuvugije ukuri. Si mutafite ikihe kibazo? Uzi n'ibyaha uri gukoresheje abagabo muri Ufite uno ikihe muhanda. kibazo? Ibihe byaha se? None nk'uyu ugenda waziritse urwo runtu rungana gutyo mu muhanda n'umugabo bakakwifuza. Batari babiteganyije. Ntabwo utumye Imana ibandikira ibyaha by'uko bifuje Urasanga umuntu. ngo nambare nk'umugore wawe. None imyenda ukoze ko bayambara mo imbere bakarenzaho ikanzu, uyambaye mu muhanda ugenda uri muzima muko. Hari itegeko rero rivuga ko wayambara mu imbere mu ikanzu. Uretse uri muzima. Ahubwo wowe uri muzima. Iki? Wowe ufite ikibazo mu mutwe. Ku buryo ushobora kugera mu muhanda wambaye Mu gutya. kazi ushinzwe no kureba abakobwa bambaye n'abatambaye. Umuntu muzima yakwifata akambara gutya cyangwa warasaze. Urugero nambare gute se? Nambare nk'umugore wawe? Gusa ntabwo umuntu amenye ko Nambare muteye. nka mama wawe se? Mwana ikondeye. Ese moto uragenda cyangwa ntabwo ugenda? Njyewe ujya kuri moto yanjye wambaye gutya ukayitera umwaka. Wacano. Jesus. Ni njye Wakaraya. utwaye wambaye imyenda migufi. Cyenda wajini. Njyewe. Uzi ko ari uku nguku dutwara abantu tuzi ngo ni abantu kumba ari amajini dutwaye. Lord of Jesus. Umuntu muzima se yagenda yambaye gutya. Kandi wasanga mu mutwe harimo ngo wa muntu ntizi. Yesu Kristo wizuye. Bampa iki? Aya maburo nayashobora. Sinishobora dakika mbiri njyewe w'abandi. Eh? Akoze tuvugisha ukuri, uri seriyo. Iwanyu ni hano hafi. Uri ufashe moto ugiye aho ugiye wambaye gutya. Yego. Nawe si wowe wasanga uvuye iwanyu epfo iyo ngiyo muri za Ruhengeri ejo bundi ukaba Uva imbere. ugenda imbere yawe cyangwa uri imbere yanjye. Amajini aragwira. Hano. Ubundi ubumotari bw'igihe mwigize ibiki? Amajini y'igihe yigeze ki? Mfite intwari ikomeye ntacyo wangira wa ntunkoreho muko. Wetin be this? Wetin be Eh? wetin be this? Ko bahari. Iyo ntwaro ni iyihe? Nayo. Si ubundi ka turebe. Mbega umumotari w'imbwa. Aha. Ndabona n'abandi. Maze imyaka 30 ukora ikimotari ariko nta kintu kimwe urigezaho. Nta nzu, nta moto, ubaze ko Wowe wubatse iyihe? Usibye kubakirwa na siko, wowe wubatse ntacyo iyihe? ako moto ni yanjye, moto yayikoreye ndayipatana ndayirangiza. Ndabaza. Wowe uri aho ngaho. Mbese muri aho wa mwana wumve sibyo? Ni umuhungu aho yaga ari kungenda ndakubwa ngo ngaburire nje kugabuza iwanyu. Ibaze kuba umusaza dukoreye imyaka ingana. Twari tugusa abasaza mwatangiranye barasezeye basigara ababosi bafite moto nk'umunani mu muhanda, nawe wowe nk'iyawe imwe yo kuyipatana Rero byarakunaniye. wamara guhoza kuri ingegera ku izina Ingegera ni wowe wagisaza Ahubwo babanje bamujana mu myuga ngo baje kumwigisha za mekanike, yemwe ngo yakuyemo afite na perimi. Bya bintu byari byo kurirwa bari kunywa amayoga n'amatabi n'ibiki, yagonze abantu babiri perimi, ubu ibi byangombwa bye byose barabimwambuye. Dodo none Bimbuza gutwara se? Bimbuza gutwara ariko ntacyo moto ni iyayo. Ariko Jo, ibaze umuntu umaze imyaka 30 mu ariko ndamaze 30. 95. Afite sipiro. 95. Afite sipiro. Uzi moto amaze gutwara? Eh. Ngaho akora umubosi ejo agatwara undi, ejo akongera agakora undi, ejo akongera agakora undi. Ariko si mwa Ntacyo kimwe urigeza, urukweto ruzima sinabona yambaye iki. Rushubaga urukungendaho urukungendaho. Aya biba bibabaje ni ukuri kw'Imana uri kuduhesha. Naje nabwo yari ari kuntonganya ngo nirwaga mu bagore ngo njaga mu ndaya. Aho utajyana mu bagore ni hehe? Ndamaze mbese nimba njagayo. Umusaza yabasha indaya. Mbese nibyo koko? Yego rata. Nibyo, nanjye mubeshye umusaza, umuntu w'umusaza nk'uyu. Mwaza murakora ibyanyu muka. Toreza. Karuma buja. Karibu, karibu. Mwiriwe. Ibi. Wanjyanye i Remera. Umva se, ugiye? Tugende, ngwino, ngwino, ngwino. Hano, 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 hano. Uwo ni umusaza, ngwino nkwereke, mabuja. Ashobora gusongora utareba. Umva se, tugende rata, ngwino, ngwino, ngwino. Ugiye ahagana he? Umva muze, njye sinjya ntega abasaza. Nta mu mukoki. Ndakwiye. Ntabwo nshaje wa mukobwa, ngwino mbese. Imbere! Ngwino wowe, ngwino. Ase undeba, bari kugusongora utareba, wanyitwaje. Nshengukaho. Jesus, Rero Jesus. sinjya ntwara indaya. Umva. Uvuze? Sinjya ntwara indaya. Ngwino, ngwino rata. Uvuze ngo ndi iki? Sinjya ntwara indaya. Muze, ndakwiye. Moto yanje ni iriya. Ariko se. Ntabwo wangera kuri moto wambaye ako kantu ujya kubonera umwaka. Ngwino rata. Ndakwiyamye ntabwo. Ntiyame saza. Ndakwiyamye wanjye. So wowe uri mu biki? Ko wajya urandeka. Umutwara se ngo nayasevinga? Adashoboka bare. Kamutwara kanayasevinga. Kuvanga mu kazi k'abantu. Ngansobanura nawe ukuntu umaze kunyita indaya. Aho utora indaya ni he? Wambaye ute waje? Wandaye mu maguru wowe, nta soni. Utaba indaya se ko kari kureba nk'umuhobo. Eh, ukuntu kambaye ubu kavuye. Ubwo rero urambaye. Aho mvuye se birakureba? Ugiye? Kaji wawa. Kwanze kunywa. Nta mumotari ujyana abantu kuzimu hano. Ntawe, Kuzimu ntawe. ugiye Sodoma na Gomora, nta muntu wakujyana. Wajyanye nabi wanyu se, ndakwiyamye. None hari umwanya no kwiyisenda. Kagasaro ndagakubita. Ukaba nagira ngo Ukubita nde? Ngaho nkubita, nkubita se. Akobwa kavuye hehera. Ngwino mwitware. Wari ukuntu kangana kaba kambaye nk'iji. Karibu, ngwino mwitware, iyizire mwitware. Kera bakukuyemo iryo Karibu. jisho. Iyizire mabuja, ngwino mwitware. Nuko umwari w'u Rwanda bakwiye kwambara wa jini. Arakwanga. Kambaye. Oh, ni kangure. Ngwino, ngwino mwitwarire. Ugafite imikoshi ukavuye gusambana. Icare twigendere. Fata nicare. Uwo wicara nta kibazo, ujyaho ni karibu, icaraho twigendere. Urayurira ute? Kupeta inguma ya kameme nkukura amenyo. Ako Bikira Mariya! Wowe ukuntu kambayera. Mota. Jesus. Umbase ushora akaboko se nawe ndakwizera. Ubuhamya bwacu. Ushora akaboko. Ni gahunda. Nje nakujugunya inyuma nabasakuza, nje nakwanga. Oya, oya, oya. Nakuri. Umugenzi yaje. Utarwana ushaje. Umusaza ninde wanjye cura? Maze ntumenyere mu byo ukora byose. Ntumenyere. Kandi nakubwira wa muhungu, uje urakora akazi kawe, uje urandeka wazanyu. Nimba ushaka wowe. Ntukantunga urutoki, uri igikisi. Mbese teka agatwe ngo ruhombaye. Nimba ushaka guhangana. Mbese uri kumva ushaka guhangana nanjye? Oya, jewe uri kumva ushaka guhangana nanjye? Ushaka guhangana nanjye njyewe? Jya mu kibuga. Jya mu kibuga. Nawe jya mu Jya mu kibuga. kibuga nkwereke. Nawe ndavuze ngo jya mu kibuga, ngavayo nawe jya mu kibuga. Sawa. Nyine nawe jya mu kibuga. Ataka nyine. Ataka. Nyine vayo. Ataka. Nimba uri umugabo ngo renga harenga. Nawe harenga. Ngavayo harenge. Aho Ku izina ry'Imana, vayo harenge, vayo uharenge, vayo. Kwaye ni gukeya. Oya, uwabaye harenge, harenge. Muri imbere yanjye. Harenge, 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 ngwino harenge. Ako muze. Eh, ariko uri iki cy'ubundi? Je ndaharenze. Mama yangu, game over. We uzi Muze ndagukubita. uzi umuntu uhaye Muze urushwari. ndagukubita. Muze ndagukubita. Ukina nanjye ntabwo ngana nawe. Ujye umenya ko ushaje. Njye byarambabaje mwana, ntabwo ahangaha ntabwo mba naje gukina n'abantu. Zungugira abana barye wowe. Wari urahari? Yewe. Yego kiya. Ngeza bishenyi. Karibu, karibu, karibu rata. Yangahe? Bisenyi ni 5000. Bishenyi. Bishenyi ni make. 5000 nyine. Ase muze tujye twubahana. Umukiriya nimba ari njye ashaje kureba, ni njye aje kureba, ntabwo aje kureba. None si wari wowe wamutwaye se? Namu Rata, bishenyi nahagana. Twubahane muze. Haraku kamabuye. Ye mukobwa. Ye mukobwa. Umva we muze. Ni mu mishipu. Uri kungoraho. Ni mu mikwege. Ako si ibi ni ibiki? Eh, umva muze. Muze. Data, ngwino twigendere. Ako Geregwa. Geregwa. Ushaka amahane. Ubwije utambuze wa Ushaka amahane. Amahane si wantwara iki, wankora busa we, si wandenza amavi. Ako muze, urumva ushaka nkweze umukuru muzi cyane. Waje mu kibuga, je mu kibuga. Umva, urantwara, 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 uri kunjecekesha we. Wetin be this? Wetin Njya uri gukanga. Wetin be this? Jesus. Ngo iki we uri kunjecekesha? Mushinge. Uri kunjecekesha? Mushingeho. Ntabwo njya ndi kukubwira ngo njyana bisheke. Nyine so ni 5000 hari ikintu. Uyu muzehe wari kumwe. Muze gabanya akavuyo. Ukumbaza ikirago. Gabanya Ariko akavuyo. akavuye kahe? Gabanya akavuyo. Ngamutware, mutware. Namutware. Namutware, mutware. Ujye bagutware. Watangiriye. Ujye bagutware. Genda bagutware. Mama. Akagenza umwuka. Reka ngubaze. Wari kunjecekesha ko ngubwiye ngo ngeze Ni 5000 tugere mujyane. Ubu ujya wandwara uri no kunduka ku mafaranga ganjye. Ndayajyana. Ariko waza nka Kandi kwijanye. mwibonye mwibonye. Wowe ubonye muri iki se? Abamotari mwibonye. Ngwino nkujyane niba utabishaka ubireke. Ujyana he? Dufitanye iyihe Ngo gahunda? mukobwa. Waza nka Dufitanye nawe iyihe kwitwara. gahunda? Ntongere nawe umukobwa we. Wose Naguze utangiye kumbwira nabi. ibyakumbangamba bagetse nabi. Uzi Urasabana nyoko. Urukuzibishanya. Urukunzibishanya. Ushobora kuba ufite Niwanda akanyaro. mu kazi. Ndaje ndi kukugana uri kumbwira nabi ngaho nta mafaranga mfite. Ah, we. Eh nimwicane. Jajuru nkumanyure. Jajuru nkumanyure. Jajuru. Mbabarire. Mwicane. Kana lisansi ngenzi nzakica. Musaza Nawe nyine. kuba nifite ibintu by'ibiturutu. Ushobora kuba ufite Nawe uri muzima ibintu cyane. by'akanyaro. Ibeshe sungoreka. Ayayayayay. Ndagukozeho. Mukoreho akufate akujwige. Munigasha. Munige. Ongera unkoze izo ndoki. Ngongera. Umutwe gwawe. Ariko wahereka rero kwemera ugira ngo njewe ndagafu basonga uko Munkoreze minshi nk'itatu urataye mukobwa. Blood of Jesus. Ceceka. Ndagara ndi kuvugana nawe. Ari we. We njuru gucecekesha. Ninjye ucecekesheje gutya. Ninjye ucecekesheje gutya. Mama yangu. Game over. Wongera wowe unambwira murambuka. Ujya ngo wangoraho. Kubaha nege. Bitangwa. Oya. Uzabaririze. Uzabaririze. Yiko nyine gabanya amagambo. N'ubundi wandendiye. Yego ariko se twabariye ukagira umukobwa nawe ugutwara. Urangiza bishe. Ntuwera kuri moto. Urangiza Nawe bishe. ungeze. Ndaho ngeze. Moto si yanjye. Ngaho njye mundebera nko kumara. Akasa akamenya. Ngaho mundebera. Bishenyi hara ku muhanda. Urumva? Bishenyi hariya mu muhanda wa mugore unshaka amahane. Bishenyi hariya wa mujana bishenyi. Gabanya umunwa. Izina ry'Imana. Ngo munyarukane bishenyi. Gabanya umunwa. Ariko cyane. Muze. Imbere. Mbereza si urwo rukweto. Ndavuze ngo mbereza urwo rukweto. Ntabwo burose. Ndagira. Urandebera ukuntu uyu musaza asazanye agasuzuguro. Ndakubwira ngo mbereze urukweto. Ukigira ngaho utari kunywa. Uri igiki. Tugenda segira. Wowe upimye toni zingahe? Muze. Urongera kunduhiraho ngisazi ziri ku mabyi urambona. Akundi ninde wabwiye ko najana namwe mufite agasuzuguro. Twaye umusazi ndagasa. Asoni. Umugeza bishenyi. Uje umbona wibwirize nimba mvuze bishenyi ni bishenyi, nimba mvuze mu miduha ni mu miduha, nimba mvuze kujya nyuma ni kujya nyuma. Ugiye mwaho hatatu. Nakubwiye ngo ufunga ko kanwa kawe kanyemo. Cyangwa muze ngo ndamaguru ganye mfite yo kungeza ahantu ngiye. Urasuzugura urimbwa. Zibeho. Nkuzibaho iki? Nawe nzibaho. Nk'umugore agukange agushe ku butaka. Ntacyo ngo ninjye bariye jido nyine. Umuntu w'umugabo urarya. Nyuma yo kuba amafaranga nta moto waguramo no kurya ntabwo bibasha kwigaburira. Umuntu w'umugabo bamutera jido akiraga mu kirere kuri. Uzi ko umugore wajya yize karate. Ubu si ugatinyuka kumufata mu mashati. Anchiza ngiye kumukubita ingumi. Nje nkangutse ndi ku butaka. Nuko habaye mba musandaje. Ngiye atandekura gato nkwereke. Cyezo iyo atandekura gato nkwereke birayimukoreye. Mwereke, ramweretse ndabonye. Wenda nkanje ndashaje. Koko umusore nkawe umugore nyaminaga yifate agushikira guco. Cha, ntabwo uzongera no kuntunga urutoki. Nkubwiza ukuri. Byo wicara ubizi. Ujujura gake duba duha ikibuga ngo usandaza. Wowe. Ninde? Wowe. Ndi kuvuga nde? Kandi ubu bwa mbere na nyuma. Nzongeye kumva uvuze uburyo wewe wansanze wowe uze umva naho amagambo. We ninje utunze urutoki. Ninje. Ninje urugutunga urutoki. Banza ukunda intambara. Wowe iki? Banza ukunda intambara. Mata. Atugura mwijyane. Ngwino sha, ngwino we. Ugiye he? Ubwo wambaye ute? Ushinzwe si ukuntwara. Wambaye utyo se? Imyambarire yongera kureba. Wambaye utyo? Aho se abana b'ikigihe babaye mwese rugeze mugera mwambaye ubusa. Mu mujyi nangahe? Umujyi se yabaye akadiraka. Kirakureba. Suyu we aranyambika amakasike yiwe, we nakubwiye ko ashaka kuntwara. Icari. Wayivanyemo. Ugiye he nyine? Reka mbanze sozanye n'iyi. Usazana nanjye mu biki? Wowe bira. Je ntabwo natwara indaya ntabwo bibaho. Sinye ntwara abakobwa bambaye. Ndagukubita. Naryamanye na papa wawe cyangwa nawe. Shingukaho. Shingukaho. Naryamanye na bene wanyu. Nshingukeho. Wowe nigeze ngo Imbere bakaraya. Iki ngiki cyo. Muze ukanyize garuka. Ukanyize. Kuba ufite moto. Genda wambare ibyo wambara. Wambare urara wambaye waji. Ndeba. Ndeba ntibikureba. Uko unshingukeho. Imyambarire yanjye birakureba. Ukinyire genda nawe uri butware kuri moto yanjye genda kwa muze yagutwara. None nshaka. Go. God have mercy upon us. Ni nawe uri buntware. Subiza akazi kanjye. Uranantwara. Reka. Asebike. Ni wowe ntwara navuze ngo ni wowe. Ukora agasuzuguro ndagakubita. Nkawe. Mane, wamaye kwihangana. Wamaye kwihangana. Ibi binyagwa. Ndi moto. Umva rero wabandi. Icyo none shaje. Nta muntu nkiniraga imikino yiboneye. Nawe rero kubura umutwe. Iki gisaza ubundi tinde wakizanye mu mutwe. Nawe rero reka nkubwire. Samaha. Urumva? Iyi moto yawe yangahe nakugurira njyewe ubwanjye ku mafaranga yanjye. Urumva? Urandekura nundekura. Ndagufata none. Urandekura nundekura. Ndagufata none. Kuba twemerewe se kujya kurega. Nibiba bikureba imyambarire yanjye ntikureba. Yego. Icyo ushinzwe ari ugutwara iki abagenzi. Icyo ushinzwe ni ukuntu kiba kigize kimenyereye gusa. Ubuze ko njyewe uri kuzana ubusazi bumeze kuri. Ni njyewe uri kuzana ubusazi bumeze kuri. Ndio ndakubwiye kujya kwambara wagashano ukaza uzana ubusazi. Tumu kugenda. Vara. Kemeza gutera abantu mwako wakuru kambaye ubusaga rukuza. Abera nyoko. Hey, yo kasi turayikoresha he? Uratwara nta kirahuri. Sinakwiyamye kuri urutoki. Wa mugabo. Nzaguha agasapu kugeza wambabariye ko muzi wambabariye. Nzaguha agasapu kugeza gihe. Wambabariye. Sinakwiyamye. Sinakwiyamye kuri urutoki. Oya, sinakwiyamye. Akora umunsi umwe nzagukora mwako mabinga. Ngaho iterije. Ngaho jeje. Weho bayi, ngaho bayi. Bayi kwizina ry'Imana noneho. Hano zambara, fashe iryo kote. Vayo weho. Worora imbwa. Worora umurozi akakumaraho urubyaro. Vayo weho vayo. Wowe uri igiki? Uri igiki? Gukura amasuru gukuramo iki? Ngaho! Mama yangu, game over. Mwenye uwanja wake kaingia sasa. Urugiye he? Andatujane. Hamagara cyane ufite aho nguzize. Si hano. Nyine afata neza mpeho. Ugiye kuviraho hehe? Aha ngaha. Uraca mu buhe buryo? Hano. Hehe? Aha hepfo. Umva. Uruko oya. Fata moto mbanze mpeho. Musuravaho mbere yanje. Mure ngavaho ba. Fata nyine. Fata nyine mfata. Uraca mfata. Fata neza nyine mbanze mpeho. Nagufasha. Yo mukobwa ariko niko watega moto ucangwa. Suruwaye. Uruwa. Icucura uruwaye. Uhehe muko. Akushaka kungusha wafashe neza moto nkavuga. Manzu nyishure amafaranga ganje. Ubona ubuhafa. Zana. Fata. Fata iki? Ariko uyu mukobwa. Umva uruwaheye cyangwa urwaye mu mutwe. Fata ariko mfeho. Ye? Bawo. Manje natwaye abantu benshi. Neba ahantu hose tuvuye za kivugiza gasitata hehe. Fata neza mfeho yewe. Ninapa. Baho. Baho. Wavuyeho. Muze. Zana amafaranga. None se ugiye kunyihangana. Gogo iki? Ugiye kunyihanganira. Nihanganira mu biki? Urumva ahantu mvuye banyemera. Kanze ntabwo ndi kumva neza. Sinzi ururimi uri kuvuga. Uri kumbwira ngo iki? Nari ndimo kukubwira ngo ahantu mvuye chéri wanjye arambwira ngo aranyereza amafaranga, ngo yari afite ngo yayabuze. Inde? Rero ugiye kumpa nimero zawe, hanyuma ndaza kuza Nta kuyagushyirira. Telefone ngiraka. Mpereza ama ego. Uyu mukobwa ara have. Ibyo byashira iwawe, sibyo? Byashira iwawe ni ibiki? Manura ya sitade, nshingira hasi sitade. Stade ni ibiki? Uri kumbwira ngo Nari ndimo Ngo iki? Mpereza amafaranga ganjye. Nimero zawe. Nimero z'ibiki? Nimero z'ibiki? Mu bintu twumvikanye ibyo bintu birimo. Mpereza amafaranga ganje. Urumva? Kutabimbwiye ugiye gutega. Urumva? Nta telefone ngira. Ahantu nagiye ntabwo byagenze neza. Ibiki? Ibyo wajyamo nje ndabizi, nzi ibyo ari byo. Ntabwo nari gutaha. We mpereza amafaranga ganje wa gikobwa we. Ntunarikeho izo mitsatsi ngo ube uri kundeba nk'inyana iri mu ruhongo, nahita nguhongora ko uri kureba nka maguge. Wankendewe kuki utigeze umbwira uti nta bushobozi mfite? Rero nimba ari nari ufite iyime, ntabwo ibyo bintu nawe wabimbwira aha ngaha. Okay, ntabwo ari lift mu by'ukuri. Mpereza rero Kubera amafaranga yuko ganje. Amafaranga We, mpereza amafaranga ganje. Muzehe, amafaranga nakubwira ko ndi buyaguhe kuri Nagusabiza. Uretse muzehe, murimo gupfa icyuma. Bitemwa, ndebera uyu mukobwa, reba umukobwa usa gutya kwifata agatega moto akavuga ngo abuze ubwishu. Nta muntu ntaka Muzehe, agahimetse. Buretse gato. Bazakubwira amafaranga Muzehe, ganje. muzehe. Babara wa mubari. Nyine tuza, tuza. Ntuzi biki? Nta kibazo kidakemuka iyo None iyi baganiriye. pikipiki inywaga amazi. Umukobwa agenze bite? Ngo nkake keresa yera. Nyine buretse Ngwino usobemo nyatse turebe ko iragenda. Buretse gato mubanze mwumvikane, kwa ntabwo ibibazo bikemurwa Twumvikane ibiki? Nk'ubu ndi no mu mirimo, ndi gutakaza igihe cyane, nacyo ndakikwishyuza. Birumvikana nyine ye muko bimeze bite, byagenze bite? Nta soni. Mbora nkubwire, urumva, ahantu nagiye byagenze nabi. Muzehe, Hanyuma nyine tuza ndavuga ati bakabyara. reka ntege Ganyi. nake nimero uwo mumotari uri buze kuntwara. Oh. Noneho hanyuma Murimo nimara gupfa kubona kutamwishyuye muri amafaranga, makeya. nze kuza Nyina. kwishyura. Murimo gupfa kutamwishyuye. Ujya kumbwira ngo abo bantu ngo nimuhe ngo nimero za telefone. Muzehe, bibaho. Ngo. Si umukobwa wawe wamuha na lift. Bibaho sha, bibaho he? Ntabwo Heza wamufasha. amafaranga ganje muko. Heza amafaranga ganje. Amafaranga murimo gupfa nangahe ku buryo wakwisaza gutyo mu muhanda ko? 600. 600. 600. Iyo wenda kwicira umuntu. Nanamugonga nkamwica. Ukamuvuza kuranga. Nashaka ngafungwa. 600 ni menshi. Kubera 600 akaba ariyo ufungirwa. Na gamwishurire ngagazane gazane. Muze, ibiceri 600. Neza amafaranga Muze, ganje. buretse. Neza amafaranga ganje wa mukobwa. Muze. Neza amafaranga Nyine ganje. kone nka buri umutashije telefone wayikoresha kurangara. Reba telefone. Ntundebe mu bwonko, ntundebe mu bwonko. Ndayaguha amafaranga. Nagukora Amafaranga yawe ndayaguha. Gazane rero, zana. Nta telefone ngiraga. Gwiki? Nta cash mufite. Nose icyo ubundi umpaye ntabwo bihuriyemo. Ngo kuki? Iyo nari mfite ejo. Ejo reka ngiye nkwishyurire birangire, mureka akavuyo mu muhanda. Si mwe ntabwo nta nubwo mugira n'isoni gushwana abantu bose babareba. Ariko nyine Shyira hano nimero nushoboye ushyiremo n'iy'umugore wawe yasanga. Nta telefone ngira, iyo nari Nta mfite. mugore wawe, nta mugore ugira ufite telefone. Oya, Umwana se. Ako nari mfite ejo nagasigiye umupfakazi, mbuze ubwishyu akasigarana akagira ingwate. None se ubwo turishyura gute? Mpamagarira mama wacu. Ufite za masenge? Eh? None igikoto c'100. Ako se muzi icyo gikorwa. Ntabwo byashoboka. None se Guzuze rwose, guze n'igikoto ari kubeha 100. None se ko ari kuri telefone uragira ngo bigende gute muzehe? Ubu uragira ngo ushwane gutyo mu muhanda koko? Ako nawe reba umwana w'umukobwa urimo uraseba. Yemuko. Mbase. Nubwo undi munsi cyane mbona ntuzongere kunteka ngo unteshe igihe cyane. Muzehe, byarangiye, ihangane, komeza akazi. Sibyo? Iryo jana rya ugiye he ngo nguheke uje kurimba? Wimeka, ngende mu rugo n'ubundi. Ngende mu rugo n'ubundi. Mu rugo ni he? Ni hano imbere gato. Tujana uje kurimba. Kuki? Tugenda urimba. Igiceri c'100 nicyo ugiye kunkurikirira. Fata. Ubundi muko. Ntabwo ubona ibyo ndimo ndarwanya ko ari ukugukora ari ukuguserera kwanyu. Ariko nyine nshaka amafaranga ganje guzuye. Nakubwiye ko nta telefone mfite, nta na nimero z'umuntu nzi z'umugore wanjye, nasi ngo izanya kwigendera. Usikuzimu hari umwaje. Hamagara shitani. Waretse burago tukakwimwa kwishyura amafaranga yawe. Nta n'igikoto c'100 mfite ngo unyuzurize amafaranga ganje. Ariko nari kunyandikaho buriya butaka. Wonge ndashaje. Uramenye nta muntu ucukisha ubwo bukoyo. Umwana w'umwari mu muhanda umusebya ku giceri cy'ijana kuko muzi ubu nta bana ufite bangana nkawe. Rero twarenganye abamotari ku izina ry'Imana tukagira ngo dutwaye abantu bazima, abantu baheye. Muzehe ubwo akazi keza ntacyo. Mu rugo se siko wagira ngo muraziranye sha. Ntakundi nyine abamotari nka bariya babaho nyine, ariko nawe ntabwo bakubwira ko gutega moto utagize. Iki kintu siko kitari kumwe. Muko urambabaje, ariko urambabaje ni impamo y'Imana. Yakiraga mpayera. Shamari. Bitanu ntabwo ukora. Urabona polisi byarakaze ibintu mwana. Bahora banyandikira buri munsi. Wangurije nka veni. Nuse bajya kukwandikira wajya ugiye neza bajya kukwandikira kubera. Ariko bazi ko uri umuntu utwaye imyaka 5. Nta muntu n'umwe uranyandikira. Reka da. Ibintu byarakaze muri iki gihe. Nyine uba wirukanswe n'iki gihe. Ubundi ataha umugore akambwira ati wapite wiri gukora ibiki. Nyine ndi kukubaza. Nareba kuri plaque. Teo bazi unyumve. Urukorera icyuma wowe cyangwa ukorera umugore wawe n'abana n'umuryango wawe? Nkorera umugore n'umuryango wanjye. None se buri bakwandikira nta munsi umwe ndakumva uri kumira. Byaranze. Aya nawe urakabya. Kigali ubwo ndaza kwivamo. Rya dayimoni naryo riraje. Reka akaba kabungira nka roho mbi kajye. Dayimoni ninde? Iyo nkubonye nitarumva umunabi pe. Uyu waheheze. Agasaza kamaze iminsi gakora aha ngaha. Ko ndasaziye mu muhanda se byagenze bite wiwe kura? Byagenze bite? Kandi ngatwaye moto imyaka. Kuba nshaka iki wa mugabo? Mbabarira. Kandi reka nkubwize ukuri. Wazantuye wazatugwa mutwe wikoreye kumba ndaje kukugabuza. Wajya urampa amahoro. Parika parika ngamwe amagambo. We ntukantunga urutoki. Sinakwiyamye. Kubana. Banza aje mu kimotari vuba ndabona. Kamaze mu myaka 30. Nduje mu kimotari vuba. Kayisaziye. Ibinwa bibi. Ndabona utazi. Cyane wewe wabona nje kugabuza kwa mifafa. Cyakimaze nk'ingeta wawe gifite umunwa kumeze nk'uko utazi moto agiye. Ta. Wasinze. Koko iki? Utwa moto wasinze. Oya ntago yariye. Ni inzara ntago yariye. Mwajya murakora akazi kanyu mukandika. Mamunyikoremo. Banza ataye. Wo kaje kuri no seta n'abagenzi bari buboneka. Urabona ba bagore basirwa gutwara bimpenurera. Mbabarire. Mbabarire ndakwiyari. Bikuri byo nakubwira garata. Reka runaka gasaza mwana. Ukumva. Wowe nagukorera ukorera icyuma. Ugerageze nyine gutwara utasinze ugerageze kumenya ngo buri gihe kunyikorera jewe narakubwiye gasopo kandi cokoze ikintu kizahaba nje igihe tuzarwana nkakwica. Jesus. Wambare utaza kuneza amahane hanga. Sinakwiyamye kuntunga urutoki ariko sinakwiyamye. Wakwitonze wa mugabo. Watuje tugaturana tukabana mu mahoro. Tukabana nanjye cyangwa tutwara abagenzi. Tukabana si wowe wandenza amafi wankubita. Baduhe ikibuga. Baduhe ikibuga abagenzi. Buri gihe cyose buri gihe. Karibu. Ubu byose ni amahane wowe. Mahane se mahane kagenda. Kono shenge. Koko iki? Kabiri kanga. Ugiye he? Nta kibazo urahambwira. Subize wowe wangize ariko. Ugiye he? Nitwe nacikana ngo turavugana n'ibiciro uruze. Bwira. Ujya hagana he? Ngwino. Nahagana he? Buri gihe cyose nima ntari nigere kwa wazantuye ukareka nakubwiye ngo ngabanye amagambo. Nakwemye naje kuntunga urutoki. Ako mureke mutadwana. Murapfa iki ubundi? Wajya kwitegera uriya se ko murapfa iki ubundi? Murapfa iki? Motarata wanjyanye i Kanombe. Wambabarira ko nje. Ya na Kanombe nje afite umugenzi nagereje hano. I Kanombe ni he? Moto twajyanye. Sinjya ntwara abakobwa bambaye ubusa. Sinjya ntwara indaya. Kuzijagaho, kuzirongoraga. Muze mbabarira mama nkuru. Amarara. Mukore. Ari Ukeneye kujya kuri moto yanjye, genda usubire iwanyu wambare wikwize nk'umwari w'u Rwanda. Wambaye utwo tuntu ugenda werekana amatako yawe mu muhanda, ahubwo abagenzi ubwo bawe. Natamenya ubwenge uzamwanduza se we, reka kunkangaza. Muze. Iki se? Mbabarire, umpe amahoro. Wantwara iki se kutandenza amafi? Ugiye i Kanombe ku kibuga cy'indege, ngwino, ngwino, ngwino. Turanyura inzira ya hafi, si basi uguca Satinski tukamanukira ku Mwisheke. Mwisabaye. Inde? Si wa mugabo uba wifata ukabwira umuntu nawe ukamutukanga indaya ngo iki, uko wishakiye kose. Uba uzi yaramutse gute? Uba uzi ufite ibibazo bingana gute? Ko wasanga wenda n'iyi myenda uri kumutukira wenda aba atari niye, aba yanayitiye akaba ariyo mumukiza. Wagize ugakora akazi uba uri gukora ukareka gutuka abantu. Ngende indaya, waransambanyije. Umuntu aba afite ibibazo bihagije. Mota, mujye mureka kongerera umuntu ibibazo. Hari si amafaranga yanjye mbona mba ngiye kukwishyura kunshyira kuri moto yawe ukanjyana, wenda ko wasanga ari nabyo biba biri bunduhure mu mutwe nkurikije ibibazo mba ndi kwinyuriramo. Halo. Wahageze, reka nze ngutware ntare. Si wa mugabo we kuko waje akora akazi kawe uko ushoboye akagusasira mu buzima bw'abantu. Uyu mwana w'abandi uramurijije, uramuhogoje, uri kuja kumutera umushiha ukamuzamura ibibazo bya stress, nimba ari iby'imiryango ze cyangwa ibibazo yahuye nabyo. Ukoze akazi kawe ntusesere mu buzima bw'abantu. Wowe kuko umva uri mukuri, yemwe abantu bose twese badufashe nk'ibyatsi, ni ukwirirwa uri kudutondokora. Nk'uyu muziranenge umuhoye iki? Yaragutwaye iki? Kuko ubu ni inda. Wanganyije amagambo musa. Urasa ameze Gabanya amagambo nyine, nk'abagabo ndakwiyamye. uri ukuri. Ndakwiyamye. Ziba! Baje barababwira mwumve. Uyu mwana w'abandi urinze bamubaza ngo ni indaya, ari we nanjye. Umuntu se atari indaya niho mu muzima yambara utwenda bambara bagiye koga. Mama rero we. Amatako, nk'umugabo uzamushaka aricyo mba ndi kubaza. Nimugoroba wari uri he? Azafite aya matsiko. Wari uri muri koridoro? Inde? Nimugoroba. Uzaperereze njye, ntabwo njya muri ibyo Ku izina bikorwa ry'Imana bwawe. hari indaya. Uzaperereze njyewe. Sha, umva. Wabaye ruhabwa mu gukurira abakobwa. Hari uwuzura akagusarura. Njyewe. Uzabaze Serusi ibyo bamukoreje ubu. Njyewe urabona mu ndaya njyewe. Uzaperereze Iranda ntabwo ya macibiri ni ya Fina. Ni izawe. Uzaperereze. Ni izawe. Reka, reka. Uzagenze neza. Kandi ngabanya. Inde se? Ngabanya amagambo. Ntukantankange we, ntukantankange. Umuntu aje ababwiza ukuri. Umuntu aje ababwiza ukuri, mwumva uko ababwiye. Umbabarire nunzamure isukari. Yizamure. Nzamure umunyu se ubibone. Ye? Nzamure umunyu. Ubu koko wowe uri kumva. Wambabariye ko muze ndagusokoza. Ugiye gusokoza nde? Ndagusokoza. Ariko reka nkubaze. Aho nahereye ndi kukorora. Ngansokoza. Sibyo? Soko, mumfashe. Mfasha. Ngansokoza. Sokoza. Ngiye ngufashe. Ngiye ngufashe. Kanifasha. Umushaka amani muze. Umushaka amani. Oya wowe wagomba. None nagukoramo kabiri ntago wumva. Wumva mu bwonko bwawe uri taya. Nyine iyo nagukozamo nk'uruki cyangwa ingumi wumva nta mahoro ufite mbere. Urukozamo ndariko. Ndi mbere. Inde? Wowe. Ariko wantwara iki? Wantwara iki? Wantwara iki wowe? Mana yanjye. Wantwara iki? Wantwara iki? Mana yanjye. Muze wambabariye. Nakubije kuntunga urutoki. Nje nakwiyamye iki kuntunga urutoki? Sibyo? Kandi nagusabye gasopo mu buzima bwanjye. Ntuzongere kuja urandeba nk'intozi. Nimbaraje mu kazi reka dukorane. Zongera no kumva untondagiye nzahita ngutumura. Nangarangata. Uyu munsi ndavuga, ejo ndavuga, bukeye ndavuga, kabiri kamwe ndavuga, tena na byari nkavuga. Kuna moto yaguze imodoka nziza sha. Rebaga ari amajante mwa. Uzana ngo yakoreye perimi, reba irya hasi no ruveje. Sinkubise. Singaho mpamagaye nyine ngo tujye mu kibuga. Kibuga wowe nande? Blood of Jesus. Blood of Jesus. Ushaka kurwana?